nyimuhe Wa mugore we ibyo naco ndakene. reka nyimuhe Papa uzuragira nyine nawe uzana kandi kazi siko njaga mu ishuri nkasanga nince gusa abakene 8 ariko habe benshi n'umwe cyose nicyo kibazo mfite ariko nanje nazaga ndabitekereza mwana wanje ko korahura umuntu umugabo no kungira inama nanze ndicarana nawe tuganirire ndiko mva mu bitekerezo bizima nubwo uri umwana kureye hari kigore mperutse kubona sha nawe urakizi tuzacira cyaje ndico haraguru hari kwande nawe uri kwandira kwa mwene nyina wantuza haraguru hari cyakigo chambuze wo ntumasha cyakigo nta cyiza ikiriya rero je kugena nk'ibyaza abantu aho ugakuba singereho nk'ababi nzongera nk'ababi yamaze turagenda tugira ikipe ya 11 naco nta nagashiki kawe mwa ibihungu gusa se byatumariye uzazazamo n'abahungu nk'umunani n'abakobwa nka 12 abakobwa nka 8 kora hasha uri umuntu Kimwana mira kuzobo ntumariko mubite komera cyane namahoro Naje kugana ndipfino iwanyu. ugiye pfini wacu ariko arinje kukureba rero nari nshaka ngo ntize igiti Genda umugore akiguhe ndi kuyihuta genda umugore akiguhariyo. kange rero nta kibazo kagenda kiba kinyemereye ako abaga mu mwanya wanje nta kibazo da nayakinye se yakinye oya kange rero nto yakinye yamwa bino yamwa kwambu zonu yamwa bino mukomere na amahoro kandi tubagendereye bravo ari ndikumva ariko nari mvuze igihe yarambwiye ngo ukibe ari he muriye ibonye gani hano yepfo mu rutoki yarambwiye ngo ukibe Daddy Karame mada. ngo nyimuhe Wa mugore we ibyo naco ndakene. reka nyimuhe no mundi yarakije